And muri no presentation tugiye kugirana ni business presentation, ni ikiganiro ku bucuruzi dukora ufunguriwe buri wese washaka kubukora. So rero iyi business maze imyaka irenga 7 nyikora, 7 muri yo 5 ndi full time. Nayitangiye ari intego nshaka kugeraho nkuko nari maze kubibabwira. Muri iyo myaka nagize amahirwe akomeye cyane n'umugisha wo guhindura ubuzima bwa benshi. Mbere mbagezaho amahirwe yo gukora buno bucuruzi tugiye kubaganirizaho. Ubu bucuruzi bakabukora kubwo kunyizera, bikarenga kwizera, uyu munsi bakaba nabo barabugejeje ku bandi. Umwe mu bagejejweho buno bucuruzi naje kumumenya, afite impano ikomeye, afite umurava, numwe mu bantu bari vibrant, numubyeyi, akaba yabaye n'umurezi igihe kirenga imyaka 20 niba ntibeshe. Uyu munsi akaba yarafashe icyemezo cyo kureka akazi yakoraga, akaba akora ino business full time kuko yatangiye ayifatanya n'ako kazi k'ubwarimu yakoraga. Suko kwigisha yarabyanze, ahubwo nuko umusaruro yakuragamo utanganaga n'intego ze uko yazishakaga. Aricyo cyatumye afata icyemezo amaze kubona umusaruro abona muri no business, akaba ari hano full time. Ngiye kuvuga uwo ari we, dushobora kurara hano. Reka mwakire Champion Elizabeth atugezeho presentation yaduteguriye nziza cyane. We are very ready to hear from you. Champion Elizabeth, urahari kwanza? Yes. Murakoze cyane James, muranyumva? Yego turakumva neza. Ya, abatumirwa bacu namwe murakoze cyane kuba mwigomye mwe aka kanya kangana n'isaha tumaze kurenzaho iminota 11. Mwihangane, ariko nzi neza ko muri butahe mwishimye. Mbere yo kwivugana nubwo James yaramaze kumvuga, nagira ngo nihanganishe umuvandimwe wacu mu Champion Rose wabuze umubyeyi we, yihangana akomere hamwe n'umuryango. Hanyuma hari n'undi mu Champion urwaye, nawe nihanganisha Yvonne. Ariko ubwo mwatumiwe tukaba twateguye, ndahari namwe mube muhari. Mu kiganiro nk'iki biba byiza iyo ufite agakaramu, cyane cyane ko tugiye kuvuga ku mafaranga kuri business. Ngewe rero ubabwira nkuko James yaramaze kumvuga, Champion James, ndi umumama, nitwa Mukandamutsa Elizabeth, ndi umumama w'imyaka 47, mfite umugabo, dufitanye abana 7. Nkaba mfite amashuri A0 muri mwicungamutungo n'ibaruramari. Nkaba narabaye umwarimu mu gihe cy'imyaka 23 yabivuze. Akazi nigishaga muri secondaire muri Saint Andre abazi Nyamirambo abi Kigali. Akazi nakoraga nishimye rwose, numva ntacyo gatwaye. Ariko murumva iyo myaka yose uko nagatangiye ndi muto, ngenda nkura. Naje rero kubona ko nk'umuntu utuye i Kigali, amafaranga nahembwaga icyo gihe yari 140 by'umushahara n'ibihumbi 80 bya prime. Byose hamwe murumva byari 220. Nakazi nakoraga kuva mu gitondo saa 12 nabaga ndimo kwitegura kugira ngo saa 1 mbe ngeze ku kazi, hanyuma nkagaruka mu rugo urebye saa 12 nanone. Icyo gihe nari maze kuba umuntu munini, murabizi nyine abo bana bose, umubyeyi muzi ibikoma n'ibiki byose. Hahandi nari maze gutangira kurwara umugongo, wa wundi biba ngombwa ko nicara ibintu mu buzima bwanjye ntemeraga.
hanyuma rero turi kumwe yego muranyumva turakumva neza. yes murakoze cyane. Hanyuma rero nza kugirirwa umugisha mpura na Champion James slide yes James yes mpura na Champion Eugene Mureba nita my dad in business. Uyu muntu rwose buri gihe cyose iyo mubonye iyo mbyibutse muha amashyi, ndamushimira kandi nzanabikora igihe cyose nkibyibuka. Noneho turahura ambwira business bimbera nk'uko bibaye uyu munsi, ariko icyo gihe nta covid yari ihari, kuko icyo gihe ndibuka twagiye muri Galaxy Hotel niho ikiganiro nk'iki murimo kumva cyari cyabaye live. Hanyuma numva amateka, ngira inyota yo gukora business kuko nari maze kumva business ishobora kumberamo gutuma ya mafaranga yiyongera, ikampa umwanya w'umuryango, hanyuma kandi na product kubera ko nari numvise nazishimiye uburyo bazimbwiye, mbona ko izo product zishobora kumfasha muri ya weight management, muri bya biro nari maze kugira no muri kwa kumva nshaje. Uyu murabona turi kumwe hariya, nkaba ndi kumwe na mama muri business nawe. Aba ni abantu bambaye hafi cyane nk'uko mwabibonye, nkaba ndi manager, turaza kwigarukaho. Hanyuma kandi ubwo ntangira business mu kwezi kwa mbere 2017. Business narayikoze ndayikora murumva natangiye ndi umwe, ariko mfite support ya Prof Eugene na mama Jeanne n'abandi na ba James. Hanyuma uyu munsi ndimo kubabwira nkaba ndi uyu nguyu, ariko ufite abo bantu bari inyuma yanjye. Hari abantu benshi murimo wenda muri hano urimo kwibaza utese ngewe abantu nabakura hehe. Mu by'ukuri ndakwinginze ngo utege amatwi ibyo ngiye kubabwira, aho hantu niwe uzakura abantu. Business rero narayikoze, ndayikora mu kwezi kwa 2017. 2017 mu kwezi kwa 9 nibwo igitangaza cyabaye, nubwo mu kwezi kwa mbere n'ukwa kabiri nari nacuruje mbona inyungu y'igihumbi 500. Nacuruje product yitwa Fab, nangiye kuvuga ngo kano mfite hano ntabwo murimo kukareba, sorry. Nacuruje izo Fab ebyiri, ariko sinacitse intege kuko nk'umuntu wari ugitangira muri industry ntamenyereye. Urumva mwarimu kujya gucuruza, noneho gucuruza ibintu bishyashya abantu batumva, ariko kwa 9 naje kunguka amafaranga agera ku 900. Byamesheje amahirwe yo kujya Arusha muri Tanzania, niho bambikiraga ko icyo gihe nageze kuri level yitwa supervisor. Ndebye ukuntu abandi bakora business mvayo nafashe icyemezo ntakuka, kuko abantu bose bagerageje kunca intege, ari abo dukorana, ari abari banyoboye, bati ibyo bintu ugiyemo ni ibiki, ko ufite rama n'abariya bana bizagenda gute, murapfuye murashize. Ngira Imana umugabo wanjye arabyumva, mpita nandika ibaruwa isezera mu kwezi kwa mbere 2018, ntangira business ndi full time, kuko icyo gihe mbere nayikoranaga n'akazi. Guhera mu kwezi kwa mbere 2018 ntabwo nigira amafaranga 200. Hanyuma nkabona umwanya w'umuryango kandi na product zikamfasha. Ntagiye muri byinshi rero, ndagira ngo mbabwire ngo intego zanjye icyo nifuzaga narakibonye, ariko none iyi business aho ibera nziza cyane nuko uko umunsi ugenda ukura n'umuntu agenda akura, umutwe urakura, ibitekerezo biraguka, ku buryo uyu munsi ndi umuntu urimo guhembwa amafaranga atari munsi ya 1.5 miliyoni. Ni ukuvuga ngo uyu munsi mbarirwa mu bamiliyoneri. Nibwo bwa mbere mu mateka yanjye, sinigeze mbyifuza mbere, nta nubwo nzi ko na miliyoni ishoboka, n'ibihumbi 500 sinigeze mbyifuza, nabonaga ubwarimu ari ubwo nyine ari ibyo. Ariko uyu munsi mfite indi ntego kure cyane, aho nifuza kuzagera kuri 25 mu kwezi. Uyu mwaka ndifuza intego zarakuze, murumva ibyari 200 nabibonye, umwanya nk'uko uyu munsi ndimo gutanga ikiganiro nibereye mu rugo, aho umwana ashobora kurira nkumva
aho umukozi ashobora kugira gute nkaba ndahari hahandi ku kwezi uyu mwaka nifuza ko nzaba mfite abandi ba managers abandi babona izo miliyoni byibuze 3 hanyuma umwaka utaha nkazaba mfite byibuze 5 nabo babona izo miliyoni mpereye kuri aba ngaba turi kumwe aha ngaha kuri ishusho. Rero nagira ngo dukomeze noneho mbabwire ngo urwo rugendo rwatangiye gute bimeze gute se wowe watumiwe birashoboka. Yes, uyu munsi waje hano hari icyo wifuza cyangwa se nta n'icyo ufite, kuko bibaho rwose. Nk'icyo gihe nkiri mwarimu nta n'icyo nifuzaga, byari ibintu biri aho, nta mwanya wo kwitekerezaho in deep nagiraga. Ariko uyu munsi wowe waje byanze bikunze hari umuntu wakubwiye, hari umuntu wakuriye akara. Ese mukuri urashaka iki? Urifuza amashuri y'abana meza, urifuza imodoka nziza, cyangwa se uranayifuza gusa, urifuza gutembera se, urifuza inzu nziza, urifuza amafaranga menshi, urifuza ayiyongera kuyo uhembwa uyu munsi. Hari ibitekerezo byinshi ushobora kuba ufite. Ndagira ngo rero nkubwire ngo igisubizo urakibona muri uyu mwanya. Igisubizo urakibona kubera ko mu by'ukuri iyo igisubizo ugishyize mu bikorwa, icyo uri bubone uyu munsi nugishyira mu bikorwa uyu munsi, ndakubwiza ukuri ntabwo uzicuza. Yes, icyo gisubizo kiri hehe? Icyo gisubizo ni Forever Living Products. Ushobora kuba yifiteho amakuru atandukanye, ariko amakuru atandukanye impamo yayo ninde? Impamo yayo n'uri ku butsinzi. Hari abantu benshi uyu munsi bashobora kuba bashaka gushinga boutique. Ushaka gushinga boutique wagisha inama umuntu boutique yahombye cyangwa wagisha ubona irimo kuzamuka? Wari ufite ibintu wenda bya miliyoni uyu munsi akaba ageze kuri miliyoni 5. Wagisha inama uwo boutique yahombye akaba yarafunze se? Uyu munsi rero umuntu ugiye kukugira inama ni umuntu urimo gukora Forever, urimo gukora na company yitwa Forever Living Products, kandi urimo kuzamuka, ufite n'intumbero nini, ufite n'indoto nini, kandi ubona bishoboka mukuri, atari uburyarya, atari ibintu by'ibifiritirano. Ndakwinginze ngo niba waje kabisa uyu mwanya uwumpe, utega amatwi, ubundi nugira ikibazo ucyandika ahantu, turaza kugusubiza. N'umwanya nutanaboneka uwagutumiye aragufasha. Ntabwo ari uko ndi intyoza cyangwa ndi iki, ahubwo nuko uyu munsi ari igihe warugezweho, n'abandi ejo bundi bazakubwira. Forever Living Product rero ni iki? Ni ikigo gitunganya ibicuruzwa by'ubuzima n'ubwiza, kikanabicuruza ku isi hose binyuze mu bafatanyabikorwa bigenga, mu Cyongereza Forever Business Owners. Ni ukuvuga ngo uyu munsi ndi Forever Business Owner, ndi umufatanyabikorwa wigenga wa Forever Living Products. Hanyuma Forever yo ikagira ite? Forever yo ingezaho ibicuruzwa, ikampa ubufasha, yaba ari abakozi, yaba ari ibikoresho, hanyuma kandi ikanagena n'uburyo bwo kunguka. Aho ngaho nta jambo mbifiteho. Ariko none inshingano nkaba mfite izihe nshingano? Nizo guteza imbere ubucuruzi bwa product n'ikoreshwa zaryo. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri yego ndacuruza, ariko nanjye ndimo kuzikoresha, kuko ntabwo nzi icyo navuga ntazikoresha. Yes, twagiye komeza. Yes, iyo ubundi bavuze Forever Living, umuntu muri rusange yumva igikakarubamba. Igikakarubamba kubera ko muri rusange Forever ni company ya mbere mu guhinga no mu gukora product zikomoka ku gikakarubamba, ndetse no kuri product zikomoka ku nzuki. Forever Living Products ni mpuzamahanga, ni company mpuzamahanga. Hanyuma ikaba ikoresha uburyo bwitwa vertical integrated, ikaba itanagira n'umwenda. Ni ukuvuga ngo iyo ihera mu murima kuzageza kuri final product, ni ukuvuga ngo kuva mu guhinga mu kuzageza muri Bright ni umuti w'amenyo wa Forever Living Product dukoresha. Nta wundi muntu uza hagati aho ngaho, nta wundi muntu ushaka agakombe ko gushyiramo, nta wundi muntu ushaka ifumbire, nta wundi muntu, dore ko nta n'ifumbire mvaruganda dukoresha, nta wundi muntu uko wiyokipa na transport. Forever niyo ibituzanira ibitugezaho. Ni ukuvuga ngo timu yayo, abakozi bayo
bose ni abantu bafite experience. Hanyuma ni company ikuze kabisa, ibyibushye, reka mbyite gutyo, kuko iri mu bihugu birenga 160. Isi igizwe n'ibihugu bingahe? Ntabwo bigera kuri 200, ariko noneho reba Forever iba mu bihugu 160, aho i Burundi iriyo, Tanzania, Uganda, Amerika, hehe hose. Hanyuma kandi ikaba ari company y'ubukombe, kuko ifite imyaka irenga 40 ikora. Ni business ikora hejuru y'imyaka 40. Mwimagine, mutekereze umuntu w'imyaka 40, ni umugabo uhamye cyangwa se ni umugore uhamye. Hanyuma ikaba ari company icuruza, ikora produits z'ubwiza n'ubuzima, kandi ikaba ari company ikize cyane mu madolari, mu mamiliyari. Mu gihe mu by'ukuri iyi company nk'uko mwabyumvise ni nini, irakize, ifite product zifatika. Igikakarubamba ntawe utakizi, n'umuntu utazi gusoma, n'umuntu utarava mu murenge atuyemo, igikakarubamba ndahamya neza ko akizi. Hanyuma twakomeje. James, hello? Yes. Uko ndimo kuvuga Forever ni Inyamerika, turaza kubigeraho, ariko noneho reka duhere hano iwacu. Ni ukuvuga ngo uyu mudame mubona n'uyu mugabo Enos Salema ni managing director wacu, kuko Tanzania, u Rwanda, Burundi na Zambia niwe ubikuriye. Twagiye. Yes, hano mu Rwanda dufitemo Gilbert nguyu hagati, niwe ukuriye Forever mu Rwanda. Murabona idarapo ry'u Rwanda. Twagiye. Yes, ahangaha dufite umusaza nemera Imana igimuha umugisha iteka ryose, Rex Morgan, wavuze ko muri mission ya Forever agiye gushyiriraho uburyo umuntu uzashaka wese mu bunyangamugayo, mu rukundo no muri fan, uzagera ku ndoto kereka izo atazashaka. Ariho turi, ari byo bifatika rwose mu byo dukora uyu munsi. Ariko kubera ko uyu munsi murabona ko akuze, uyu munsi yasimbuwe n'umuhungu we Greg Morgan. James? Yes, Greg Morgan twamubonye, uyu munsi niwe uri head, niwe ukuriye Forever Living Products. Twagiye. James? Yes. Uko twari tumaze kubivuga rero, ni ukuvuga ngo murabona iyi team imeze nk'imwe nari ndimo kubereka, ikora ibintu bibiri. Irasupplyinga products, hanyuma ku bakonsumateri, hanyuma kandi ikanagaragaza ibyiza mu gucuruza nk'uko turimo kubikora. Twagiye James? Yes. Noneho ubwo bucuruzi rero tubukora gute? Ubwo bucuruzi ntabwo ari ibintu byaba ari ingasi, ibintu bitabaho nk'uko bamwe bashobora kubyitiranya. Ubu buryo dukoresha bwitwa network marketing. Network marketing ni iki? Ni uburyo bwo kumenyekanisha no gucuruza ibicuruzwa by'ikigo runaka binyuze mu ruhererekane rw'abantu. Yatangiye hagati y'imyaka 1920 n'1930 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hakaba hariho ibigo byinshi bikoresha ubu buryo, burimo na Forever Living Products, nk'uko nabibabwiye, imaze imyaka irenga 40, yashinzwe mu 1978. Hanyuma hakaba hari uburyo bwinshi bwo gukora network marketing, ubwitwa Unilevel, Binary, Breakaway, aho uyu munsi twebwe turi muri Breakaway. Wenda ikindi gihe muzagira igihe cyo gusobanurirwa ubundi buryo, ariko ubu ngubu ni hahandi wowe winjira muri business ukipanura uko ushaka, wakwinjiza abantu 100, wakwinjiza umwe agacuruza ibicuruzwa yacuruje, urabihemberwa batitaye ngo wazanye 2 cyangwa 3. Oya, wowe ukora uko ushoboye, uko ushaka,
hahandi ushobora no kurusha cyane kure umuntu wakwinjije wakurangiye business. Birashoboka ko umuntu yagutanga kumenya business ariko ukamurusha gukora. Ahangaha nta tegeko riguhagarika mu mikorere yawe, nta tegeko rihagarika dreams zawe uko wifuza ukurikije company policy. Twebwe turabyemerewe muri Breakaway dukoresha muri Forever Living Products. Twagiye. Yes, ushobora kwibaza utari ko se ibi bintu mwabibonye ko ntabwo ari uyu munsi, ntabwo ari ibishyashya mu by'ukuri. 1920 ndibwira ko abantu basigaye bavutse icyo gihe ari bake cyane. Unabonye n'umuntu wavutse muri 30 cyangwa muri 40 yaba ari umuntu wubashywe. Murumva ni uburyo bwavutse kera ariko bukaba butugezeho uyu munsi, ari nabwo wenda dutangiye no kubusobanukirwa. Kimwe nawe nanjye nawe watumiwe uyu munsi ushobora no kuba nawe ugishidikanya uvutse ibintu ariko ni ukuri cyangwa. Rero bishingiye kuki? Bishingiye aho uburyo imicururize y'uyu munsi twari dusanzwe tuzi, aho dufashe nk'uruganda rwa Bralirwa, aho umuntu ava ku ruganda, uruganda rugaha umu wholesaler, donc umuntu urangura byinshi, wa muranguzi wa byinshi nawe akaranguza ku bandi nabo barangura ariko batari ku rwego rwe. Noneho wa wundi nawe urangura, hakaba n'undi noneho ubiranguza nanone mutoya akazabigeza kuri wowe ugiye kubicuruza. Noneho aba bantu ni abahanga cyane, bararebye basanga amafaranga yiharirwa n'abo bantu, ariko nyamara umuntu wakoze akazi n'uwatumye za produits zicuruzwa bazikonsoma. Ariyo mpamvu bashatse guteza imbere wa muntu utuma za produits zicuruzwa, kubera ko baje no gusanga bimeze biti. Baje gusanga umuntu amakuru yatanzwe n'umuntu wakonsomye produit afatika kurusha umuntu wajya kuri televiziyo, wajya kuri radio. Ariyo mpamvu aba bantu bose bo hagati baranguza bavuyeho, noneho hasigara twagiye James, noneho hasigara uruganda na nyiri gucuruza za produit. Hahandi mu by'ukuri ya mafaranga yarari yagabanywaga na ba bantu bagendaga barangura kuzageza kuri wa muntu wa nyuma wazicuruzaga, yihariwe na wa muntu uyu munsi urimo kuzicuruza, ushobora no kuzirangira abandi nabo bakazicuruza. Twagiye. Yes, ahangaha rero kwa kundi umuntu acuruza akaryoherwa nkuko ndimo kubikora uyu munsi, nuko nguko bigenda. Nukuvuga ngo ya mafaranga nahoze mbabwira y'ibihumbi 200 nahoze nifuza, ayo mafaranga narayabonye mbona na wa mwanya, ariko noneho amafaranga yabaye menshi, yavuye kuri 200 aba 300 aba 500. Murumva iyo nkuru wayihererana. Hari na produit nakoresheje, ya produit yaranyuze, noneho ntabwo nabyo nabiceceka, kuko ibyo byose umuntu ambwira ati wambaye umwenda mwiza, mubwiraho nawuguriye, kandi uwo muntu nawugurishijeho nta kintu azama. Ariko ahangaha ibyo bintu byose barabimenya, ayo makuru barayanota. Iyo igicuruzwa cyatambutse barakumenya, bakaguha bonus, bakaguha ishimwe. Ngaha rero uko byagenze, aho wa muntu wahoze ari umwe amaze kuba benshi, kandi noneho inkuru yatanze, yaba ari inkuru yo gucuruza produit, yaba ari inkuru y'uburyo bacuruza, ibyo byose ni ibintu bituma amafaranga amugarukaho, ndetse n'ababandi bakayabona, bikaba uruhererekane rw'abantu. Twagiye James. Hello. Yes, rero uko kuntu turimo gucuruza uyu munsi bitandukanye nuko wagenda ukicara hariya, kuko umuntu wanyuzwe atanga amakuru afatika, atanga amakuru yizewe. Niyo mpamvu gukora team, kwa kundi amakuru ntayihererana, bituma umuntu abona income, donc abona inyungu, navuga inyungu ishimishije. Hanyuma kandi ni hahandi wiha intego. Ni ukuvuga ngo ntabwo waba wicaye hariya, simbizi uko biba bimeze, ngo uvuge ngo uyu munsi byanze bikunze ngo ndatahana miliyoni n'urugero. Ariko hano muri iyi business ushaka kuvuga uti uyu munsi, buri munsi cyangwa se buri kwezi cyangwa buri cyumweru nzajya nkorera amafaranga runaka. Kubera iki? Kubera ko nishyiraho strategy
nyinshi zituma ayo mafaranga aboneka birashoboka kurusha uko ngenda bwicara abantu bakansanga. Hanyuma kandi ni business ushobora gukora nk'uko natangiye gukorana n'akazi cyangwa se ugahitamo ukayikora yonyine. Noneho kandi ikindi ni uko tubona amahugurwa nk'uko uyu munsi bagutumiye ntabwo uri bwishyure rwose, noneho ni home business, nta wagusabye kuva mu rugo, noneho n'ibikoresho byose barabitanga. Hahandi mu by'ukuri ahantu hariho hose uyu munsi ushobora gukora business. Uyu munsi nicaye hano mu rugo, ushobora gucuruza n'umuntu uri Tanzania, ushobora gucuruza n'umuntu uri muri Haiti, ushobora gucuruza n'umuntu uri muri Canada. Isi yose mu by'ukuri yabaye umudugudu nk'uko babivuga. Twagiye James? Yes. Ikindi kandi hejuru y'uko kunguka, hejuru y'uko wunguka wacuruje, hejuru y'uko wunguka baguhaye bonus ku bantu warangiye business nabo bagacuruza bakaryoherwa, hari ibindi bihembo by'inyongera aho tubona icyitwa chairman's bonus, aho company ivuga iti Elizabeth Serize warakoze, none hejuru yo kuba waracuruje gutya tukaba waratumye hinjira inyungu ingana gutya, nawe dore ishimwe tukugeneye. Hakabaho car plan, hejuru y'uko wacuruje cyane kuri uru rugero twari twarateguye, dore imodoka cyangwa se dore inzu wifuza. Hejuru y'uko wakoze ukinjiza amafaranga runaka kubera ko ari igikorwa cy'indashyikirwa, tuguhaye ingendo, tugurihiye urugendo rwo kuva aha ukajya i Hawaii ukamarayo iminsi ngayo ukajyana n'uwo wifuza, n'ibindi byinshi byiyongera hejuru ya za nyungu n'ubundi zari ziteganyijwe. Hari ahandi se biba? Nta handi biba. Twagiye? Yes. None se ko ndimo kubabwira gucuruza ibyo bintu ubundi ni ibiki, bigenda bite? Mu by'ukuri ibintu dusabwa ni ibintu bine gusa. Ibi bintu bine wabiperforminze, ndakubwiye ngo amafaranga yakwisuka. Umuntu ashobora kuvuga ngo amafaranga ntayahari, amafaranga yarabuze. Nibyo koko amafaranga yarabuze, ariko ibintu bine ubikoze ukabimastaringa ukabiva imuzi, amafaranga yagwa nk'imvura nziza. Yes. Ikintu gikorwa bwa mbere, muntu watumiwe, muntu uraha, niba utarakoresha product, ndakubwiza ukuri ntabwo uzacuruza. I'm telling you, niba utarakoresha product, niba ukoresha Bright, ni ukuri uzabasha gucuruza Bright. Simvuga ko Bright udashobora kubonamo amafaranga wifuza, ariko niba ukoresha Bright gusa niyo uzacuruza, kuko niyo uzacuruza wumva mu by'ukuri ntacyo wasize inyuma, kubera ubwiza bwayo warabufirinze, urabibona, results urazibona, uzabona icyo kuvuga. Ariko niba utarakoresha C9, niba utarakoresha AG+, ntabwo uzabasha kuyicuruza. None ayicuruza bizaba ari amahirwe y'umunsi umwe atirepeta, ariko iyo wakoresheje product ubona amahirwe y'igihe cyose. Icyo ni ikintu kimwe dukora, ni ukuvuga ngo intambwe ya mbere ni ugukoresha product. Muri za product za mbere ugura, gerageza guhitamo izo nawe ugiye kugira gute gukoresha. Mbese ni igishoro. Gukoresha product ni igishoro cyo kugira ngo ubashe kuyicuruza. Hanyuma iyo umaze gukoresha product, kiba gikurikiyeho ni ikihe? Urayiranga, noneho ukabonamo inyungu. Iyo nyungu se wayiceceka? Iyo wabonye inyungu nayo ugira ute? Nayo urayisharinga. Hanyuma iyo wayisharinze, ni ukuvuga ngo wa muntu wabwiye inyungu ntabwo azaza aje gushaka product, azaza aje gushaka nawe iki? Ya nyungu. Iyo uwo wabwiye product araza ashake product, uwo wabwiye inyungu wakuyemo araza ashake inyungu, cyangwa se byose icyarimwe birashoboka. Ariyo ntambwe ya gatatu yo kubaka itsinda. Iyo umaze kubaka itsinda ntabwo uhagarara, kuko mwabibonye indoto zigenda zizamuka. James yabibabwiye, ntabwo uhagarara muri business, nibyo byiza byayo. Ni ukuvuga ngo ni urugendo kabisa. Iyo umaze rero kubaka team, iyo urimo kubaka team ukiraho nanone ukocinga team, ntabwo bibaterera iyo. Ni ukuvuga ngo wowe winjiye, wowe watumiwe, ntabwo umuntu umara kwicara muri business, ntabwo ubona ID ngo bavuge ngo wakoze business ngo ngaho genda bakujugunye mu kirere. No, ni ukuvuga ngo wa muntu wakubwiye business n'ubundi arakomeza akagutoza kugeza nawe ubaye intore.
twagiye James yes ushobora kuvuga uti yego umaze kutubwira gucuruza kuranga gukoresha no gukocinga team ibyo se birahagije uzacuruza hehe ndababwiza ukuri gucuruza isoko rirahari kandi ryagutse isoko ryiza cyane isoko hahandi product za company yaduhaye ni product zitandukanye no kuvuga ngo nunanirwa gucuruza izijyanye no kujera ibiro murabona hanze aha icyorezo cyitwa umubyibuho cyarateye hari n'utabizi ko ari icyorezo kuko ibyo byose tumenyereye uyu muntu arwaye diabete arwaye cancer arwaye iki ibyo byose nibyo kibazo ariko ikibazo ntabwo ari icyo uyu munsi ikibazo ni uko umuntu utaramenya ko ibyo bintu bishobora kumushyikira ejo kuko hari ibintu akindikiye hari ibintu nkindikiye bishobora kumbyarira ibisusa bishobora kubyara ibyo bintu ese niba weight management wowe wumva utajyamo da uzananirwa se hanze ahangaha kuvuga ku bijyanye n'amavitamine kuvuga ku bijyanye n'amasupplements nk'ahangaha murabona akajerekani gashinzwe icya mbere ni ugusukura reka mvuge gusukura amara niyo role ya mbere ubu se reba imirire ya hano hanze uko imeze ibyo bintu niba wananiwe weight management uzananirwa no gusukura amara hanze hari ibibazo by'amaconstipation hari ibibazo bigiye bitandukanye batubwira ko 80% hejuru ya 80% by'indwara turwara bituruka ku mara yanduye aho ngaho binabutse binakunaniye noneho se reba siporo murebe siporo ikorwa ishishikazwa no ku rwego rw'igihugu no ku rwego rw'isi aho ngaho ko hari produit dufite zaho nabyo bizakunanira reka tuvuge ko nabyo birakunaniye hanze aha murebe ukuntu amavuta ashakishwa hamwe umuntu yemera agatanga ibyo byose akambara nabi ariko mu maso agasa neza ibyo biramutse binakunaniye noneho murebe hanze aha ingo reka hano twari twavuze ngo male growing ni ukuvuga ngo hari abadamu bafite ibibazo by'abadamu hari abagabo bafite ibibazo by'abagabo mbese hano muri forever nta muntu ubura umwanya we nta muntu ubura product imubereye cyane cyane ariko nababwiye ibanga riri mu gukoresha kuko ibyo byose nta muntu wakoresha product zose cyane cyane kuri umugore utakoresha iz'abagabo ngo bikunde ariko byanze bikunze wabonamo product ikubereye niba uri umujene product ikubereye ijyanye na environment yawe wayikuramo twagiye James are you together yes noneho wakwibuze se kubera iki product zo nazibonye kubera iki iza forever uko nabibabwiye ko forever ni number 1 ni ya mbere mu gukora no mu guhinga no mu gukora produits zikomoka ku gikakarubamba aho nta nubwo mbitinda ku gikakarubamba n'umwana n'umukecuru utazi gusoma aza akamaro kacyo hanyuma nanone ikaba yihariye ifite umwihariko wo gukora izo product ku buryo ziba zegereye umwimerere w'iziri naturel ni ukuvuga ngo igikakarubamba tunywa ducuruza gisa neza hafi n'icyo wakura mu murima ugahita ufata iyo forever niyo ibyihariye hanyuma tukaba dufite product ni ukuvuga ngo niba ari yayindi y'amenyo cyangwa se iki ni ukuvuga ngo iyo nkoresha mu Rwanda iyo nkoresha iwanjye ni nayo Morgan arimo gukoresha nta karite ya mbere nta karite ya kabiri twagiye James yes impamvu nanone hejuru yo kuba company ifite products ziri number 1 mushaka mujye muri Google murasanga nka Bright dukoresha ari number 1 muri karite nta insecticide dufite inzobere noneho tukagira kandi kantu k'umwihariko twihariye ya product umuntu wayikubwiye nitaba igisubizo ku cyo yayiguhereye mu minsi 60 uragarura ambalage hanyuma bagusubize amafaranga yawe ariko kugeza uyu munsi nta muntu urakora ibyo bintu kubera ko dufite product kabisa zivugira kabisa niba warumvise forever waranayumvise na mbere uyu munsi kabikivugwa
uko uyizi yakagombye kuba ikivugwa ni uko umuntu ashobora kugenda akayikora nabi akayivuga nabi ariko product zo ntabwo wazivuga nabi ko ntiwabishobora kuko zo zirivugira. Twagiye. Hello James. Yes, noneho ese koko product turazibonye ni nziza na buri wese abonye izo yacuruza, ese ubundi koko ni ngombwa gutakaza umwanya muri ibi bintu? Ni ngombwa ngaho ni ngombwa cyangwa si ngombwa? Mutekereze, ntabwo nzi aho mwari mutuye mbere ya reka tuvuge y'umwaka w'ibihumbi 2000. Ubu turi mu bihumbi 2021. Mbere y'ibihumbi 2000 mutekereze imodoka wari uzi, umubare w'abantu bari batunze imodoka wari uzi. Noneho murebe amazi turimo kunywa uyu munsi, murebe ibiryo turimo kurya uyu munsi, murebe uburyo ki abantu bakora siporo. Ibi byose nubona 80%, even 60%, ari ibintu bavuga uti ibi bintu byose rwose turabyujuje, ni byiza ku rugero rwa 60%. Aho ndakubwira ngo nta soko uzabona. Ariko noneho nubona niwemera ko umwuka duhumeka nta kigenda, ukemera ko amazi tunywa afite yanduye, ukemera ko karite y'ibiryo turya, uburyo bitegurwa, uburyo bihingwa byose birimo ibibazo, ukemera ko dufite ibibazo by'abantu badakora siporo, icyo gihe uzavuga ngo isoko rirahari. Rirahari kubera ko turi abahamya babyo. Twagiye. Yes, ibyo bintu rero byose, isoko rirahari, products nziza zirahari, nawe urahari, company irahari. Harabura iki? Marketing plan sasa. Ni ukuvuga ngo twabibonye ko company iduha product ikaduha na marketing plan, ariyo yingi ngiye kubagezaho. Uyu munsi hari inzego murimo kureba. Urwego rwa mbere rwitwa preferred customer, ni ukuvuga ngo ni customer w'umunyacyubahiro. Iyo ukinjira muri Forever uba utaraba umucuruzi, birumvikana utangira kuba umucuruzi ari uko ugejeje ku ntego zateguwe. Icyo gihe urangura product bakugabanyirizaho 5%. Hanyuma iyo urenze urwo rwego ukoze amasese 2 tuza kuvuga, iryo jambo urinote ahantu, icyo gihe kandi urikora ari uko ubujuje byibuze imyaka 18. Iyo urenze urwo rwego rero mu gihe cy'amezi 2, byibuze amezi 2 akurikiranye, ni ukuvuga ngo noneho utangira gucuruza ugabanyirijwe 30%. Ariko kuri assistant supervisor rwo rwego rwa mbere, iyo umaze gukora amasisi 2 ko ugabanyirizwaho 25%, biza kuba 30% ari uko byagenze ukundi ndi bubasobanurire. Hanyuma iyo uvuye kuri assistant supervisor ujya kuri supervisor ugabanyirijweho 30%, ariko kubera ko ugeze kuri iyo level ya supervisor bakakugabanyirizaho nanone 8%, ubwo ukagabanyirizwaho 38% ku bicuruzwa waranguye. Icyo gihe uba ufite icyo twita amasese, nza kubasobanurira mu kanya, iryo jambo muryibuke, ari uko wagize amasese 25. Aya masese 25 ni ukuvuga ngo uyu muntu supervisor abatangiye kuba umuyobozi. Ntabwo wayobora ibiti muri Forever, ntabwo bayobora ibiti, bayobora abantu. Ni ukuvuga ngo hari n'abandi bantu baba warabwiye, abandi bafatanyabikorwa uba warabwiye business, hanyuma bakagenda bakujoininga, noneho ya masesi yose bayateranya mu mezi 2 akurikiranye, byibuze mukaba mukoze amasesi 25. Icyo gihe nibwo witwa supervisor, ukarangura bakugabanyirizaho 30% n'8%, bikaba 38%. Iyo aya masese rero ageze ku masese 75, uba ugeze ku rundi rwego rwitwa assistant manager. Aya materme muze kuyafata mu kanya ndayabasobanurira neza. Bakugabanyirizaho 30%, bagabanyirizaho abafatanyabikorwa bose bemewe, abacuruzi bemewe, noneho bakongeraho na 13%
y'urwo rwego bivuga ngo nko ku gicuruzwa runaka kiba gicuruzwa nk'ibihumbi 100 ni urugero uba wakiranguye kuri 43%. Hakaza rero urwego nubaha cyane rwitwa manager n'urwego naharaniye mbona igitangazo kirabaye nk'uko nawe cyakubaho hahandi manager arangura ibicuruzwa agabanyirijwe 30% nk'uko bigenda ku bacuruzi bose, hanyuma hakiyongeraho umwihariko we wa 18%, hanyuma ugakarangura kuri agabanyirijwe 48% yunguka nyine 48%. Urugero nka product zagura ibihumbi 100 no kuvuga ngo manager aba yaziranguye ibihumbi 52. Ngira ngo murabyumva. Kugira ngo ube manager rero ube umuyobozi witwa manager nuko mu mezi abiri akurikiranye uba wakoze amasese 120. Amasese 120 ntabwo umuntu umwe yayakora, nuko manager aba afite team nk'iyo mwabonye cyangwa se irenzeho cyangwa se iri munsi biterwa n'ibikorwa bya buri muntu, ariko noneho ku buryo mu mezi abiri akurikiranye abona amasese 120 cyangwa se mu mezi 4 akurikiranye bitewe n'uburyo yapanze gahunda ze akaba afite amasese 150. Twagiye yes, aka kantu rero rwose nako kwitabwaho cyane. Muntu watumiwe ufite inzozi runaka, twabonye inzu, twabonye amashuri, twabonye amafaranga, twabonye gutembera, biriya byose bivunjwa mu mafaranga. Bivunjwa mu mafaranga kuko amafaranga iyo yabonetse n'ibindi byose biraza. Hari umugani bajya bavuga mu gifaransa ngo l'eau va la rivière, ni ukuvuga ngo amafaranga iyo yaje n'andaraza n'ibindi byose biraza. Wa muntu rero wa muntu witwa preferred customer wakoze isese rimwe, ndaza kuri babwira mu kanya, wakoze isese rimwe aricuruza ku mafaranga ibihumbi 283,483. Noneho uyu muntu twabonye ko arangura agabanyirijweho 5%, uba bataraba umucuruzi rwose. 5% biba 269,311. Ahangaha 283 na 483 hari aho muri bubone na 500, ariko ntacyo bitwaye. Uyu muntu rero witwa preferred customer abataracuruza kuko ntabwo wavuga ngo nashoye ibihumbi 269 nungutseho ibihumbi 14. Aya si amafaranga rwose. Ni ukuvuga ngo uyu muntu ni umuntu urimo kugerageza kwinjira kujya gukora ubucuruzi. Ahani naho twabonye ko muri izi products arizo arangura afatamo kugira ngo azabone ubuhamya azajya gutanga, uburyo zizaba zamubereye, uburyo azaba yazikunze. Aha rero rwose wa muntu we ugitangira amafaranga yo kuranguza ubutaraba umucuruzi wemewe. Ari nayo mpamvu ahangaha aho kugira ngo urangure isese rimwe nunarirangura 14 ntuzabitegerezemo inyungu, ahubwo uzavuga uti reka mparanire kujya ku rwego rwa kabiri rwitwa assistant supervisor. Uyu mu assistant supervisor rero tumaze kumubona ni umuntu wakoze amasese 2 nibura mu mezi 2 akurikiranye. Ni ukuvuga ngo inshuro imwe ushobora kuba assistant supervisor umunsi cyangwa se mu minsi 2 cyangwa se mu kwezi kumwe cyangwa se mu mezi 2 akurikiranye, aho niho bigarukira. Noneho uyu watangiye kuba umucuruzi arangura isese rimwe ku mafaranga ibihumbi 186,221, akaricuruza ku bihumbi 283,483, akabona inyungu y'isese rimwe kumaho inyungu y'amafaranga 97,268. Uyu muntu iyo acuruje amasese 4 mu kwezi abona inyungu y'ibihumbi 389. Uyu muntu twamuha amashyi kabisa. Uyu muntu ntabwo ari mwarimu kuko mwarimu aya mafaranga ntabwo yagezagaho, ariko aya mafaranga aramutse aje ari inyongera ku kazi urimo gukora, yaba ari makeya ntabwo yaba ari makeya. Aya mafaranga ni mushahara w'abantu benshi cyane, nanjye ngo abantu benshi cyane w'abantu bakeya muri uru Rwanda.
kandi hari umuntu uyabona akora n'akandi kazi. Noneho uyu muntu iyo aramutse akoze ayo masesane muri aya mafaranga abona, murabona ko rwose yatangiye kwitwa umucuruzi. Muri Forever icyiza cyaho, iyo wabonye aya mafaranga ntabwo yihererana. Uko ugenda ubwira umuntu ni nako n'abandi baza gukora business, bigatuma ugera ku rwego rukurikiraho ari rwo rwego rwitwa supervisor, hahandi twabonye ko ugabanyirizwa 30 ndetse kuri level ya supervisor bakongeraho 38%, aho ho inyungu iba 107,922 ku isese. Noneho inyungu ku masesane, kuko byagaragaye ko umuntu yakora kabisa aba ari umuntu uzatera imbere byanze bikunze, abona inyungu 431,688. Ariko uko mubona mu bibazo n'ibisubizo byo muri uru Rwanda, n'ubundi uyu muntu ubona ku kwezi 431, kandi bishoboka ko nawe ashobora gukora ibikorwa bimwe akazabona 500, akazabona miliyoni. Niyo mpamvu nawe ashishikarizwa kujya ku rwego rwisumbuyeho rwa assistant manager, aho abona 488,384, ndetse kuri manager yacuruje amasesane gusa wakabona 545 n'ibiceri 80. Ni ukuvuga ngo byanze bikunze wa muntu watangiranye 56 aba yifuza kuzagera nawe kuri 500 yacuruje gusa. Kandi twabonye ko uku gucuruza ntabwo ushobora gucuruza gusa ngo uceceke. Uko ucuruza cyane ni nako ubona abantu baza kukwigana, ni nako ubona abantu uza gutoza, ku buryo ya mafaranga ava gusa areka kuba gusa ayo ucuruza, ahubwo hazaho na bonus, kubera ko hari abo warangiye business, company ikakwibuka ikamenya ko hari igikorwa cyiza wakoze. Hanyuma rero twakomeje James, yes. Reka nze rero ku isese, nahoze mbabwira ngo isese ni iki. Kwa kundi company ariyo igena uburyo ducuruzamo, yashatse no kugira ngo ikore ifaranga ryayo ry'imbere, reka ngiti ry'imbere, ku buryo buri product yagiye iyiha agaciro. Ako gaciro ka buri produit rero niko kitwa isese, agaciro ka buri produit. Noneho iryo sese, niba umuntu wagutumiye wenda ashobora kuba yakweretse cyangwa se yarakubwiye hari product yitwa aloe vera gel. Iyo aloe vera gel agaciro kayo ifite 0.102 by'amasese. Murumva 0.102 by'amasese. Nka Bright ifite ibice 0.031, naho Clean 9 ikagira ibice 0.465. Sorry, hariho akayera. Ni ukuvuga ngo buri produit ifite agaciro kayo. Ako gaciro k'iyo produit niko kitwa isese. Iyo rero wegeranyije product zigeza ku isese rimwe, niho tubarira iriya nyungu. Hanyuma mu kuzicuruza isese muri rusange, isese rimwe wacuruje kuri detaye ingana n'283,500. Naho agaciro k'isese company ikubariraho bonus, iguheraho igihembo, iguheraho ubwasisi ni 240,000, kubera ko rya sese rimwe kuri detaye havaho umusoro wa 15%. Ni ukuvuga ngo company yacu ni company izwi, ntabwo ari company y'imfiritirano yo mu bifefeko, yo mu bwihisho, yo mu gucuruza agataro. Hoya, ni company kabisa iri clear, iri smart. Hanyuma muri Forever winjiza amafaranga mu buryo bubiri. Muranyihanganira, ndabona iminota iri, ariko hari iminota 10 yanjye mu ngomba, muranyihanganira, ndagerageza kuyitwaramo neza. Mu buryo bwo gucuruza rero twunguka mu buryo bubiri. Hari gucuruza wunguka bitewe n'ibicuruzwa wacuruje ugendeye ku nzego Forever yagennye.
agaciro k'isese twakabonye ni 283,500 kuri detaye mu bicuruzwa bingana n'isese rimwe. Hanyuma kandi tukabona ko kubaka itsinda ry'abacuruzi Forever ikwishyurira ubwasisi cyangwa bonasi mu bicuruzwa byaranguwe n'itsinda ryawe igendeye uko ryabigennye, naho ako gaciro iyo bonasi ikayibarira ku mafaranga 240 ku isese. Izi nzego rero z'ubucuruzi Forever yagennye harimo assistant supervisor. Twabonye ko wa muntu wa mbere utarageza ku masese abiri aba ataritwa umucuruzi. Harimo assistant supervisor, assistant manager, hanyuma tukabona na manager. Twagiye yes. Reka tuvuge rero kuri assistant manager kubera ko amasaha yatugendanye. Reka turebe kuri assistant manager, reka turebe kuri assistant supervisor, aho mu by'ukuri ari intambwe ya mbere mu gucuruza. Yes, assistant supervisor twabonye ko ni umuntu ufite inyungu y'amafaranga 30%, ariko aya mafaranga 30% ibicuruzwa yacuruje kuri detaye. Ni ukuvuga ngo narangura igicuruzwa runaka azagenda gicuruze hanyuma bamuhe 30%. Wa muntu yarangiye business kubera ko nawe arimo gucuruza akabona inyungu n'undi akaba yayikunze, icyo gihe bazamuha ku byo yaranguye bazamuhaho 25%. Hanyuma wa muntu nacuruza akageza ku masese abiri cyangwa akaba afite n'abandi bantu bacuruza bagejeje ku masese abiri, nawe akabasha kuba umuntu ucuruza ku buryo bwemewe, ku buryo bufatika, kuko ushobora kuba uri assistant supervisor ariko ukaba ucuruza mu buryo butarafatika, mbese bukigerageza. Umuntu wacuruze mu buryo bufatika aba yakoze amasese 4, abarizwa amasese 4 nka kwa buri twari tumaze kubibona, aho ashobora kuyakora wenyine ku giti cye cyangwa se akayakora bamubariyemo n'umuntu mushyashya. Icyo gihe rero iyo yayagejejeho ayo yemewe yabaye active, niho abonera 5% y'abo bantu bandi ayoboye. Twagiye James ku wundi. Yes, reka ufate urugero rw'uyu mu assistant supervisor. Yego, reka dufate uyu mu assistant supervisor wakoze amasese 3, akaba afite undi mu assistant supervisor wakoze amasese 2. Uyu assistant supervisor akaba afite preferred customer wakoze amasese 2, akaba afite assistant supervisor wakoze amasese 2, ariko akaba afite n'undi mu assistant supervisor wakoze isese rimwe. Uwo wakoze isese rimwe akaba afite preferred customer wakoze amasese 2. Murabona bombi ni aba assistant supervisor ariko bakoze amasese atandukanye. Wa muntu wa mbere wa mu assistant supervisor wakoze amasese 2 akaba afite n'undi afite amasese 4, afite amasese 6. Ni ukuvuga ngo uyu muntu yujuje ya masese yo amugira active, mu gihe uyu nguyu wakoze amasese 3 ntabwo yujuje rwa rwego rumusaba kuba active, ntabwo yabyujuje. Mu gihe uyu wakoze 3 uyu wabinjije bakomokaho we afite undi wakoze amasese 2, ni ukuvuga ngo uyu muntu ari ku rwego rwa active, aho agiye kubonera amafaranga 5% y'ubwasisi ku mu assistant supervisor utabaye active. Turamufite n'uriya wenyine ufite amasese 3. Ni ukuvuga ngo uyu muntu mu assistant supervisor azahabwa bonus kuri uyu preferred customer 2, ahabwe n'amasese 2, ahabwe na bonus yo ku masese 3 y'uyu muntu utagejeje ku masese 4, wongeyeho aya masese 2
y'uyu mu preferred customer wabaye assistant supervisor. Hanyuma igiteranyo cya bonus ntabwo njya muri detail amasaha yatugendanye, azabone amafaranga 353 n'amafaranga 700. Hari umuntu utayashaka, murabibona ko ibintu byose birashoboka. Ibi bintu ushobora kubifatanya n'akazi, aya mafaranga ukayabona rwose. Hanyuma reka tujye ku rwego rwa nyuma, wenda muzagira umwanya wo gusobanukirwa kubera ko iminota yagiye kandi amasaha ni amafaranga, ndabizi mwigomwe byinshi, mwakoze no kunkurikira rwose. Hanyuma uyu muntu rero witwa manager, ntabwo ndi bumutindeho, murabona ko afite uburyo bwinshi bwagutse bwo kwinjizamo amafaranga. Reka mbakumbuze kugera kuri uyu mwanya. Ndababwiye ngo uyu mwanya uraryoshye, uyu mwanya ariko uraharanirwa, ariko urashoboka. Umuntu wagutumiye ndagira ngo akumpere detail z'umuntu witwa manager, detail z'urugendo rw'uyu muntu witwa manager, kuko uyu manager ashobora kubona, nababwiye ko urugero rwanjye ashobora, hano twatanze urugero rwa 1,377,000, nababwiye ko ngeza muri 1,000,000 ibyo ni ukuri rwose. Uzashaka azaze mwereke, azazabone ibitabo birabyivugira, si ibintu by'ibihimbano. Noneho uru rwego ukuntu ari rwiza nuko hejuru y'aya mafaranga uba wabonye, iyo ukomeje gukora neza ubona na bya bihembo byiyongera kuri za profit uba wagize. Icyo twagiye ntabwo mbitindaho, mbese ni ukuvuga ngo umuntu w'umumanager muzamenya ko ari umumiliyoneri. Ibyo ni ukuri gufatika, niho honyine muri iyi business niho honyine umuntu avuga amafaranga ye, kandi biba binejeje atari ubwirasi, kuko byanze bikunze ugeraho wiyushya kuya attention, ariko hari ahandi wiyuhakuya banagukubita banakwandikira, ariko aya mafaranga ntugire uti amafaranga ntuyagereho. Yes, James twagiye ndebera uyu muntu neza, ifoto irakwereka uko n'umutima umeze. Burya hari ikintu amafaranga atanga, ariko hari ibindi bintu amafaranga adatanga. Hari umuntu ushobora kuba yahembwa n'iyo 1,5 miliyoni, ariko uyu mwanya ntawubone. Amafaranga ahembwa akaribwa n'abandi, ariko iyi kampani yarabimenye, iravuga iti umuntu wakoreye aya mafaranga, reka ngushyireho n'aka kantu ko kujya kuruhuka niba ari ko ushaka. Niko wahisemo. Twagiye yes, wakoze amafaranga, warayabonye, ariko se nta kindi kintu kampani yagushimira. Ahandi baguha ibipapuro, ukaba uwa mbere mu bakozi b'umwaka, ukagira ute, ariko ahandi baravuga ati no, Toma akiriye imodoka mwana, warakoze kabisa. Niyo ushaka se. Twagiye ahandi. James yes, rero ntabwo ibyo ndimo kuvuga ari ibintu by'abanyamahanga, amafoto y'abanyamahanga, no. Uyu mama nubaha, njya nita impirimbanyi rwose, nagusoje, sinzi niba nakunkurikiye, Imana iguha umugisha, ariko ngiyi impirimbanyi yabonye igifunguzo cy'imodoka. Uyu ni umunyarwandakazi, muzagira occasion, muzagira umwanya wo kumumenya, ariko ni ibintu bishoboka. Nanjye ibi bintu ndabiharanira, nawe ndabigukumbuje kugira imodoka yiyongera ku mafaranga uba wabonye. Ngaho se irebera aha hantu Hollywood, mugende muhashakishe umuntu watumiwe, mbese nta kintu, kandi bimwibuke ni hejuru ya nyungu ifatika wabonye. Noneho reba uyu muntu n'umunyarwandakazi, reba ayo mafaranga yari yabonye, hari yiyongera kuri ya mafaranga n'inyongera, ntabwo ari ayo wakoreye. Mbese ni yandi kampani ivuga ati turagushimiye, mu gihe ahandi baguha kubita igipapuro ukamanika mu nzu, cyangwa ukajyana n'umudari n'icyo utagurisha. Yes, twagiye yes. Ngaho mundebere noneho, mwarebye aya madolari, ntabwo njya mbasha kuyabara. Amadolari ibihumbi bingahe? 899,271. Hari umuntu utayifuza, kandi ko ahangaha atari wowe wenyine uyageraho. Mu bantu benshi, umuntu ushaka kugera kure ajyana n'abandi, ariko ushaka kwihuta agenda wenyine. Wahitamo iki? Ushaka kwihuta ukagenda wenyine, cyangwa urashaka kugera kure ukajyana n'abandi? Ugafata nk'iki gisheke, ibaze iyi sheke ari yawe, yigabanyemo 2 basi, yigabanyemo n'10 se basi, kandi yiyongera ku mafaranga wabonye. Twagiye James yes. Aha, noneho rero ukavuga uti ibi byose ndabibonye,
hanyuma ngewe ndasabwa iki aka kanya, uyu munsi urasabwa iki. Product hano zirahari, umuntu wagutumiye ari bugusobanurire, hanyuma bigenda bite. Urashaka amafaranga, niba ushaka amafaranga niba uyashaka really gutangira ni today, kuko tomorrow ntabwo tuzi ibyayo. Umuntu wagutumiye rero, umuntu wagutumiye ari bugusobanurire hahandi mu by'ukuri iyi business twabonye ko ari kugura produit, warangiza ukazikoresha, ukaziranga, ukarangira abandi ya mafaranga ukuramo, hanyuma ukubaka n'itsinda ukarikocinga. Nguko uko ugiye gutangira, hanyuma batangiza amafaranga angahe, hagati y'ibihumbi 200 n'ibihumbi 550. Ariko muntu ushaka gukora business, ubwo ni ubuhamya ngiye kukubwira, birashoboka ko watangiza na 200 ukageza kuri 550. Ariko iyo ushaka kubaka ikintu kiri strong, urebe hano hanze ese business yatangizwa n'ibihumbi 200. Tuvugishije ukuri rwose, mu kuri tutagiye mu biki, business itangizwa n'ibihumbi 200 yaba ari business bwoko ki? Yaba ari business bwoko ki? Ni ukuvuga ngo ukuyeho agaciro gatoya ni nako nayo iguha ubusa. Ariko iyo uhaye agaciro gafatika, ni ukuri nayo iguha ibifatika. Niba ushaka kurya ibifatika kabisa, tangira business uvuga uti ngiye muri business, apana gutobatoba uvuga uti. Kandi icyo nabonye cyo, iyo ushaka amafaranga ntabwo ushobora kuyabura. Umuntu akubwiye ati hano hari zahabu, hano n'umurima si n'uwawe, wenda uragura miliyoni 10, ariko nta n'ibihumbi 200 ufite, ndakubwiza ukuri, uzi ko harimo zahabu miliyoni 10 wazibona. Rero nawe today ukuri nkubwije n'ukuye, nuko iyi business ni business fatika, ni business fatika, kubera ko nutangira uri serieux, nayo izaguha ibintu bifatika. Ntabwo ndi igitangaza muri business, ariko icyo nzi nuko nayihaye umwanya, nayo ikatangiye kumpa umusaruro. Nawe rero niba uri umuntu uri serious, ukaba uri umuntu ushobora kwemera kugirwa inama, ukaba uri umuntu ushobora kuvuga uti niba mu masaha afite makeya, wenda mu kazi nsagura isaha imwe, nsagura amasaha 2, ni ukuvuga ko uzayiha umwanya nayo niko izaguha amafaranga. Ariko ukaba uri umuntu mu by'ukuri uvuga uti ndashaka guhindura ubuzima, ndashaka guhindura ubuzima bwanjye nihereyeho, guhindura ubuzima bw'umuryango nihereyeho, ndakubwira ngo iyi ni business, iyi ni right choice kabisa, waba wahisemo neza. Twagiye James, hello. Yes, hejuru y'ibyo byose maze kubabwira, uburyo nabaye manager, nkaba ndi mu bantu bahembwa miliyoni, mbona inyungu ya 1.5 miliyoni ku kwezi. Ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo ndagiye gutoragura. Umuntu nanakubwira ati ngwino aha hantu, niyo wayitoragura, dore ko ushobora no kugira amahirwe, ntabwo ibyo bintu byaramba. No kuvuga ngo biragusaba iki? Biragusaba kwemera ibi bintu byose. Hari ibyo abantu babona, ariko hari n'ibyo abantu batabona. Ntabwo abantu bazi ko mbyuka saa 11, ntabwo abantu bazi ko nkora exercice buri munsi, ntabwo abantu bazi ko nsoma igihe runaka, ntabwo abantu bazi ko uyu mwanya urimo gukurikirana iki kiganiro abandi bari mu bindi, barimo kureba imiziki, barimo kugira gute. Ni ukuvuga ngo izo sacrifice zose urazisabwa kugira ngo uzagere ku cyo umutima wifuza. Ubundi se ko ushobora no kuba aho kugira ngo umare igihe cyose muri ibyo bintu bitazaguha umunsi umwe ikintu cyiza, why not kuvuga uti iyi myaka 3 rwose ngiye gutuma abantu banyibagirwa, ariko mu mwaka wa 4 nzagaragaye shining. Ndakwifuriza rero umuntu watumiwe kwemera ibishoboka byose, ugashaka igishoro, kuko iyo utanze igifatika nawe ukuramo igifatika, hanyuma nawe ejo ugashininga. Birashoboka rwose. Twagiye. Yes, ni ukuvuga ngo iki, uyu munsi ushobora kuba ufite ibibazo, ushobora kuba uburyo nabivuzemo utabyumvise neza, ariko icyo ngusaba, umuntu wagutumiye aragufasha gusubiza ibibazo waba ufite, hanyuma ukoreshe products, hanyuma nurangiza wiyandikishe. Ni ukuvuga ngo wiyandikishe ube umunyamuryango. Kuba umunyamuryango ni ubuntu, ariko nababwiye ko kuba umucuruzi
ni ukuba wakoze ariya masisi abiri, watanze 550. icyo gihe rwose ndakubwira ngo isi iragufunguriwe, ubukire buragufunguriwe, icyo wifuza kiri imbere yawe, nubishaka ejo dushobora kuvugana nawe ari wowe urimo kuvuga mu mwanya wanjye. Birashoboka rwose, niba hari akantu kakigutega kakikubuza, umuntu wagutumiye aragusobanurira. Ndakubwiza ukuri, umuntu wagutumiye niwe ufite igisobanuro gifatika kurusha wa wundi uzakubwira ko ibyo bintu ari bya abantu batsinzwe. Nibyo na n'ubu hari businesses bamwe baratsindwa abandi bagatsinda, ibyo ni ibintu biri nomo kabisa, ariko inama uzihabwa n'uwatsinze. James? Yes, murakoze cyane rero kuntega amatwi, byabaye birebire. Ashobora kuba nta mitinze icyo mwifuzaga, ariko byanze bikunze uwagutumiye ibyo ntakozeho neza araza kubikoraho neza. Nyuma yaho unashatse wankurikiye wanambaza, uwagutumiye turaziranye, aranabizi kundusha, hanyuma ibisubizo ukabibona. Ariko ndakubwiye ngo iyi ni business y'ikinyejana turimo, ni business, ni online, ni home based. Mbese ndakubwiye ngo ni business y'uyu munsi. Nujya mu bahanga bose uzasanga bose bagusha kuri iyi business dukora, aho abandi bashobora kuba barahombye. Uzarebe neza uzasanga twarateye imbere muri iki gihe, abandi baheze mu rugo. Murakoze cyane, murakarama, umugoroba mwiza. Merci. James, urakoze cyane. Asante sana Champion Elizabeth, urakoze cyane kuri presentation nziza uduhaye. Nkuko amasaha yagiye, reka nsabe buri wese afatana umwanzuro n'uwo yatumiye. Mbifurize ijoro ryiza, mbifurize kugera ku ntego zanyu, cyane ko n'umwaka utangiye. Uyu mwaka wa 2021 hari intego runaka ushaka kugeraho. Ni igihe cyiza rero cyo gushira mu bikorwa ibyo wamenye, ukabasha kugera ku ntego zawe. Murakoze, mugire ibihe byiza.